ikaze muri iki gitondo cyo kuri uyu wa kane ni ku itariki 19 z'ukwezi kwa gatatu 2026. Mwaramutse neza, tubahaye ikaze rero kugira ngo tubahe updates zigezweho ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nibikomeje kuba kandi bikomeje kugaragara muri operation Karundura ihuriro rya FCM23 bakomeje gukora, ndetse ukaba bimaze kubona yuko bamaze kubona umusaruro ugiye utandukanye bitewe n'ibitendo bari gukora. Sayi rero hari abavumbuye mu mujyi wa Goma abari bagiye kuzawutikiza cyangwa bari bagiye kuzawuhirika, kandi ari abitwa ko bakorana n'ihuriro rya FCM23. Ni mu nkunde tuze turebe bamwe muri abo ngabo bavumbuye kuri uno munsi, ndetse n'abakomeje kugenda bagaragara muri operation zitandukanye ziri kugenda zikorwa n'ingabo z'aba special force ndetse n'urwego rw'ubutasi bukomeye bamaze gusimbuza abari baravuye mu nzira. Muri hangana cyane impamvu mbavuze gutya, hari abatasi batakiri mu buzima bitewe n'ibibazo by'intambara twagiye dutangazaho, harimo abagiye bagwa mu bitero bya drone byabereye Rubaya byanahitanye n'umwe mu bavugizi ba gisirikare William Ngoma, bamukunze kwita Willy Ngoma, ariko urumva ko harimo bamwe bagiye bahasiga ubuzima bakoraga urwego rw'ubutasi. Ubona yuko urwego rw'ubutasi rwagiye rugeramirwa, ukabona yuko rwatangiye gusubirwamo ndetse batangiye kugenda babona results. Uramenya akantu ku kandi umenye uko situation ihagaze. Ese abafashwe n'abahe? Ni abantu bafite amazina akomeye kandi ndetse n'abantu bagiye bazwi. Uramenya ngo ninde, umenye uko byifashe nonaha aho umutekano ukomeje kuba muke ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane muri ibi bice birimo Croatia yafashe uduce tugiye dutandukanye, cyane cyane muri Nord Kivu ndetse no muri Sud Kivu. Ni mu nkunde rero tuze no kubagezaho ibiri kubera mu mujyi rwa hagati wa Uvira. Biravuga ko iri joro abakomando binjiye mu mujyi wa Uvira bagakora ibitsendo bitandukanye, ndetse binasigura ko isaha ku isaha inyeshyamba za FCM23 zakwinjira muri uno mujyi. Ni ibyakozwe na Evariste Ndayishimiye, aho tuza gucukumbura igihugu cy'u Rwanda cyabitangaje hiki. Ibyo ni ibintu ugiye kumenya akantu ku kandi. Nyemera rero nkundire tuze turebe uko situation ihagaze, umenye byimbitse uko byifashe muri iki gitondo. Ku murongo wa telefone tuba turi kumwe n'umuroko wacu Ifoma Bwana Bizima atuhe idonido ku ma axe agiye atandukanye. Reka ngushimire rero nkwifuriza amahoro y'Imana yahisemo kubana natwe. Ikindi kandi nawe ukiza bwa mbere nta kintu usabwa uretse gukanda kuri subscribe ukinjira mu muryango mugari makuru acukumbuye kandi yizewe. Nta kindi rero wenda cyo kudutera inkunga ni ugukora kuri like gusa, ni agakumwe konyine uri bukoreho ukaba utanze ubufasha bukomeye cyane, kandi ibyo bikaba biruta kujya gutura amaturo menshi, kuko buriya iyo ufashije umuntu akajya gushimira, ayo mashimwe yonyine niyo agufasha. Mu nkundire rero tuze twanzike nge muri kumva kandi mujye gukomezanya n'Idamiha umugisha. Ku murongo wa telefone turi kumwe na Bwana Bizima. Bwana Bizima, waramutse neza? Ndakeye neza. Igitondo cyiza Bwana Bizima. Yego, igitondo cyiza kuri twese. Yes, nibyo intambara zirakomeye, ariko impamvu nge nkunda kwibaza mu mujyi wa Goma. Umujyi wa Goma ni ibirondoro bikuru by'ihuriro rya FCM23. Ntabwo nirengagije ko intambara ikomeye iri muri Sud Kivu, aho bivugwa yuko inyeshyamba za FCM23 zaba zikomeje gusatira umujyi wa Uvira, ndetse bivugwa ko isaha ku isaha byafata umujyi wa Uvira. Bwana Bizima, hari amakuru turi kugenda twumva cyangwa hari n'amavideo yagiye unyohereza agaragaza operation ziri gukorwa n'ihuriro rya FCM muri uno mujyi wa Goma. Biramutse bite, byifashe bite muri aka kanya mu mujyi wa Goma? Yego, mu mujyi wa Goma ni umujyi ubona ko witaweho cyane birenze utundi duce twose tugenzurwa na M23 muri ibice bya Kongo. M23 yigaruriye igenzura harimo umujyi wa Goma ndetse uwa Bukavu, ugashyiraho n'indi mijyi mito mito igenda isa nawe yigaragiye mu nce zimwe
na zimwe zirimo muri Sud Kivu ndetse na Nord Kivu, ariko Goma by'umwihariko ni umujyi ubona ko uri mu mijyi ikomeye kandi uhagarariye intara ya Nord Kivu, ubona ko ari n'umujyi mugari wagutse munini kandi utuwe n'abantu benshi, kandi ukagira umwihariko wo kuba ari wo usa naho ucumbikiye uhitse abayobozi bakuru b'umutwe wa M23 ku buryo budasubirwaho kandi bizwi, ndetse na FARDC nk'igihugu bahanganye. Ni umujyi rero ubona ko witayeho mu bijyanye n'umutekano ndetse n'ibindi bikorwa ibyo ari byo byose bishoboka ku ruhande rwa M23, ukaba urimo rero ikintu cya operasiyo cyane mu buryo bwo kwishakira umutekano ku bayobozi ba FC23, ndetse ukagerekaho no kuba ari umujyi bashaka kubahira umutekano no kuzamurira umutekano ku buryo burenze, mu buryo bwo kubaha abaturage bawutuye no kubaha urwego rwabo rw'uyu mutwe wa M23, urwego rugenzura ibice bingana n'ubuso burenze bumaze kuzana aho bugenzurwa nabwo. Rero ni umutekano ukomeye cyane uri gushakishwa ku buryo bw'imbaraga, ku kibi n'ikiza ku ruhande rwa M23, ubona ko bahagurukiye gusa naho bashakisha umutekano mu mbaraga zose, mu gisivili, mu gisirikare ndetse no mu zindi nzego zose, no kubikorera bose bari muri uno mujyi wa Goma. Ariho hamaze kuboneka amakuru menshi agenda atandukanye yo gufata bamwe na bamwe b'intasi boherejwe na FARDC, hakagira n'abagaragara mu buryo bwabo bakoresha ubutasi busanzwe burimo kuba ari abakozi ba Wazalendo cyangwa se FDLR muri ibi bice. By'umwihariko rero ikirenze ibindi ni ubutasi buri kugenzura ku buryo ubona ko bwageze no ku rwego rwo kwirebera abo basangira ku meza amwe ndetse bahurira mu biro bimwe, bakanaba baryama mu ngo zimwe zubatse inzu bahawe n'akazi cyangwa bihitiyemo bararanamo bwite. Rero hari amakuru mashya kandi ubona ko buri wese yayibazaho adasanzwe, yuko bageze ku rwego rwo kuba hari ingabo zikomeye ziri no ku mapeti yo hejuru muri M23 zimaze kugenda zigaragarwamo ibikorwa by'ubugambanyi cyane. Kuri uyu munsi hamaze kugaragara ko hari umwe watahuwe, ndetse si we wa mbere, ahubwo harimo n'abamurenze bahishiwe ku bw'impamvu za M23 bwite bitewe n'amakuru babashakaho, bari ku rwego rwa koroneri ariko batigeze batangazwa amazina. Ugaragaye ubu wavuzwe ku mpamvu zabo bwite kuko dosiye ye isa naho yuzuye neza, by'umwihariko ko yari umugambanyi ku rwego rwo hejuru. Ku ruhande rwa FARDC yari nk'intumwa yatumwe kandi yatangaga amakuru ku gihe kandi inshuro nyinshi mu bihe bishoboka byose. N'uwo bita Major Musa John wakoraga mu rwego rw'ubutasi bwa M23 kandi ku rwego rwo hejuru. Urumva ni umuntu wari uzi amabanga menshi n'amakuru menshi ashoboka, ushobora no kuba ari mu bantu bagiye bateza ibibazo byose tuzi byabayeho mu bihe byose bitambutse, harimo urupfu rw'umuvugizi wa FC23 ndetse n'abajyanye nawe, ndetse na nyuma yaho n'ibitero byose byagiye bibaho mu mujyi wa Goma n'ahandi hashoboka hose, kuko operasiyo zose zategurwaga ku rwego rwo hejuru, zitegurwa mu Edikota. Chef d'Etat Major z'uyu mutwe wa M23 zose yazitangiraga ku gihe, bigaragara ko ari mu bagize uruhare rwose rubaho rushoboka rwabangamiye FC23 mu operasiyo zose bateguye mu bice bitandukanye, yaba Nord Kivu, Sud Kivu ndetse no muri bice za Walikale cyangwa Kisangani. Rero ni umuntu watawe muri wombi kuva kuri uyu munsi, ndetse ari gushakaho n'andi makuru mashya ataramenyekana, kandi ubona ko ari umuntu uzasa naho atanze igisubizo gikomeye cyane bijyanye na operasiyo zaberaga muri uyu mujyi wa Goma ndetse no mu bindi bice byose. Yes, nibyo. Mbere y'uko dukomeza nkundira turebe ku by'igihugu cy'u Rwanda cyatangaje ku bikorwa byakozwe na Everest Ndayishimiye yakiriye intumwa zidasanzwe zabo mu bwoko b'Abanyamurenge. Ni Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungiraho yagaragaje ko
ibyakozwe na perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi wakira itsinda ry'abanyamulenge ngo barwanya bene wabo atari bishya, kuko na Habyarimana Juvenal wahoze ari perezida w'u Rwanda yigeze kubikora. Ibi ni ibintu bikomeje kugenda bituma bitrendinga nyuma y'uko bagaragaje ko abanyamulenge bahuye ndetse bakavuga yuko Evariste Ndayishimiye hari ibikorwa byiza yakoze. Perezida Evariste Ndayishimiye ibi byose nyuma y'uko kwakira abiyita abavugizi b'abanyamulenge, urabona ko byarangije guhindura isura, sawa ukabona yuko bitari buze gukunda. Hari bamwe bavuze ngo ibi ngibi byaba koko ari za mbaraga z'umutwe wa FARDC ndetse na leta y'i Kinshasa, ubona yuko byamaze kugaragara ko nta mikino na mikeya irimo. Bwana Bizima, ni iki ubona kiri buze guhinduka mu bikomeje kugenda bigaragara, aho bakomeje kugenda bita ba mwana ku mpande zose? Yego, niko bimeze mu bihe nk'ibi by'urugamba rutera rutya, niko biba bimeze kugira ngo ubone uruhande ruvugisha ukuri uretse gusesengura cyangwa ukaba uzi ibijyanye n'intambara iri gukorwa iyo ariyo, ni ikintu kiba kigoye. Ariko urabizi neza ko FARDC iteka itagipfa kwemera ibijyanye no kwemera icyaha cyangwa se ikijyanye no kuba habaho kubasaba ko haba ubwumvikane ku ruhande rwa FC23, kubera ko ubizi neza ko bo ubwabo mu buryo bagaragaje ko badashaka kugirana ibiganiro nabo cyangwa gutanga igitekerezo ku ruhande rumwe n'urundi, yuko bavuze ko nta kiganiro na kimwe kandi batazicarana ku meza amwe. Ibyo ni ibyatangajwe n'umuyobozi mukuru perezida wa repubulika y'igihugu cya FARDC ko atazigera yicarana n'umutwe w'inyeshyamba za FC23 aho ariho hose ku meza ajya kujya inama nabo cyangwa mu bijyanye n'umutekano, ubwumvikane, yaba diporomasi icyo ari cyo cyose adateze kuzicarana nabo, kuko abafata nk'umutwe w'iterabwoba kandi akababara nk'igihe ashobora kugira imishyikirano n'imwe agirana nabo. Yes, Bwana Bizima, biravugwa yuko neza mu nkengero z'umujyi wa Uvira ubona yuko hari inzira bakomeje kugenda bafunga. Bwana Bizima, ni izihe nzira? Yego, inzira zisa n'izifunga muri uyu mujyi wa Uvira kenshi ni inzira zisa n'izerekeza mu mujyi wa Uvira zituruka mu bice byose bigenzurwa na M23, harimo uyu muhanda werekeza Kamanyola wa rute nationale 5. Uyu ni umuhanda umaze igihe n'ubundi wari ufunzwe, ariko nanone ubona ko ugikumiriwe cyane bijyanye na operasiyo ziri gukorwa muri ibi bice mu buryo bwo gusa naho badashaka ko M23 yasa n'isatira ibice bagenzura, kuko batizeye ko umuntu uwo ari wese ari ugenda cyangwa ugaruka yaba ari umuntu ujyanye icyiza cyangwa agarukanye ikindi. Rero ni uburyo FARDC isa naho yiremeye gushya mu buryo bwo gushaka umutekano mu bice igenzura, ariko ubona ko atari byo byatanga igisubizo, kuko ntago M23 ntago yajya gushakira igisubizo mu kugenda mu buryo nk'ubu, kuko uyu muhanda wa open amezi hafi agera muri 2 yendaga gushira ko iyo haza kuba ari uburyo bwo gushakisha gukoresha umuhanda mu buryo kuwohereza intasi no mu bundi buryo byari gukunda mu gihe cya mbere, ntabwo byaba bikenewe mu gihe nk'iki. Rero coalition yakagombye kwiyubaka ku giti cyayo ku ruhande rwa FARDC, ikamenya ibyo isabwa, ikamenya ibikenewe ndetse ikamenya n'iki igomba gukora, ubundi ntiyite ku by'abagenda binjira n'abasohoka, kuko ntabwo gutsinda ku rugamba cyangwa ku mirwano ari uko haba hari ikintu kidasanzwe, kuko intasi ku mpande zose zirahari, yaba kuri FARDC yaba kuri M23. Intasi zirahari kuko ibice byose bagenzuramo harimo abambari b'abandi, kandi buri pozisiyo hafite inshuti mu buryo butandukanye, ku buryo buri wese ataberwa amakuru ari mu ruhande rumwe n'urundi. Yes, nibyo Bwana Bizima avuga ko umujyi wa Uvira inyeshyamba za FM23 zishobora kuba zishaka kuwigarura bitewe n'uburyo ki babona uburyo bavansa urugamba. Urabivuga iki? Ndabizi neza yuko uba ukurikirana amakuru yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi muri Kivu zose,
kuko amakuru duha aba yizewe na bamwe mu bandakavazi mujya mubihuraho ngira ngo ujye ubyumva ko tujya duhuza, ariko icyo nshaka kukwibariza saha iyi ngiyi, biri bushobokere iri huriro rya M23 kwinjira mu mujyi wa Uvira? ntabwo ari ibintu bipfuye koroha uko bibonetse kose, kuko urabona ko koalisiyo iri muri uyu mujyi wa Uvira no mu nkengero zayo utarawugeramo mu birometero ndetse birenga 10 n'ibindi cyangwa 20, ni ahantu ubona hari intera ndende, ariko ubona ko atari ahantu wakwinjira uko wiboneye bijyanye na koalisiyo iri hano ifite abasirikare bari hejuru ku mibare, ndetse ubona ko bafite imbaraga n'ubushobozi n'ibikoresho byo guhangana cyane na force yaturuka mu gice icyo ari cyo cyose. Rero ni ibintu bishoboka gutsindwa ku rugamba, ntabwo bisaba kuba ufite ingabo nkeya cyangwa nyinshi, nta nubwo gutsindwa bisaba kuba nta bikoresho cyangwa ubifite. Ni ibintu bishoboka ko waba ufite ugatsindwa, waba ufite koalisiyo nini ugatsindwa, buri kimwe icyo ari cyo cyose ku rugamba rero babyita ko bishoboka. Ni ikintu gishoboka ko uyu mujyi wa Uvira M23 wajya kumva ukumvira wigaruriye mu bintu bitunguranye, cyangwa se ukumva ishubijwe inyuma ibirometero birenga 30 bijyanye na koalisiyo n'imbaraga ifite n'ibikoresho n'uburyo yateguye urugamba, byose birashoboka. Ariko ikiri hano wahamya cyo ubaye utagize uruhande na rumwe urebaho, ni uko hashobora kuba impinduka ku ruhande urwo ari rwo rwose, habaye gusa naho habaho gucika intege ku ruhande rumwe n'uburangazi, kuko nihabaho igitero kuri FARDC kigabwa kuri M23, intego yayo ni uko izaruhuka yinjiye muri Uvira ndetse igakuramo iyi koalisiyo yose y'uburyo bwose na pozisiyo zose barimo, uyu mujyi gasigara iwugenzura. Rero ntabwo nemera neza ko iki kintu kizabaho, kuko FARDC izihanganira kutagaba ibitero ikageza ku munota wa nyuma, ahubwo inama y'umushyikirano yubahiriza amasezerano yasinyiwe mu Washington azubahirizwa kugira ngo basubiremo, kugira ngo barebe ibyubahirijwe cyangwa se ibitarubahirijwe, n'icyo bazanzura aho ngaho, kugira ngo bizabe bitarashoboka ko hari uruhande rumwe muri izi ruzaba rutaragira icyo ruhindura muri ibi bice bya Uvira. Ni ibintu ubona ko bitazapfa gushoboka bijyanye na operasiyo ziri kuhaba muri iyi minsi. Yes, nibyo bwana Bizima, wenda hari ku yandi ma axe, ni izihe axe zindi ziriho imirwano sayi ko tuba dushaka updatinga abakunzi bacu muri iki gitondo? Yego, wenda ikindi twasa n'abagarukaho, yego twagaruka muri Nord Kivu, muri uyu mujyi wa Goma bimaze kugaragara neza yuko M23 imaze gufata ingamba yuko mbere yo kuba yajya kunoza ibindi bintu bibera kure, ishaka gukora ikintu bita isuku ku rwego rwo hejuru. Ni ibintu imaze gushyira ahabona mu itangazamakuru yo muri izi nce z'umujyi wa Goma muri Nord Kivu, ndetse n'amakuru agenda asohokera mu bitangazamakuru byinshi birimo Okapi n'ibindi, ubona ko ari ikintu yashyizeho akadomo ndetse n'umwanzuro y'uko iri gusa n'itanga agasupo no kwihanangiriza abantu baza guhungabanya umutekano muri iyi Goma, y'uko uzatahurwaho aya makuru umurimo wose azaba akora, yaba ari umusivili, yaba ari umusirikare, yaba ari umukozi ukorera umutwe FC23, cyangwa ari umukozi wasigaye muri ibi bice bigenzurwa na FC23 akaba akorera igihugu cya Kongo nka FARDC wari usanzwe ari mu mirimo, azahanwa nta kigendeweho, kandi ashobora kuzabaho abaye ari umuturage adafite agaciro mu bikorwa yari asanganywe cyane bijyanye n'uko azaba abuza umutekano ndetse n'ubusugire bw'abatuye muri ibi bice, ku buryo azaba yabiteguye nkana. Rero ni ikintu cyabaye nko kwihanangiriza abantu bose bakorera muri ibi bice bisatira umujyi wa Goma, ko ari ikintu babahayeho kuba niyo yaba akorana n'ufite guhungabanya umutekano muri ubu buryo, ibihano azafatirwa biri ku rwego rwo hejuru, ndetse ko bibaye ngombwa ko bitanamenyekana abenshi bazajya baburamo ubuzima bijyanye n'uko umutekano w'aha hantu wubahirizwa kandi bikomeye cyane. Yes, bwana Bizima, reka tukwifurize kugubwa neza muri iki gitondo, tuboneraho no kugushimira bikomeye. Yego, urakoze cyane. Yes, namwe bakunzi ba Kigali Real News.